nabintu murabyumva gute Trésor ni contradiction ni kintu ke sa donne l'effet d'une bombe ni kintu gikomeye cyane kuko buriya bishobora gutanga n'uruhushya gutanga uburenganzira bw'uko ingabo z'u Rwanda zikomeza kwisukiranya ku mupaka kuko baharanyije kuzibwira yuko FDLR idakorwaho nindakorwaho kandi n'ikimenyimenyi none ahubwo bari mu kazi kegereye u Rwanda tahubwo niba mutari munabazi bashobora kuba bari na degize ntago twebwe tuzabakoraho nabonye ikiganiro umwe mu bari mu mashyamba ya Kongo yagiranye n'ikinyamakuru igihe bamwe barangije ingano ngire ngo ni ku munsi w'ejo zangando banyuramo imutobo mbere y'uko basubizwa mu buzima busanzwe abari yabo mitwe y'iterabwoba n'imitwe yitwaje intwaro yindi batashye avuga ati twebwe kuva mu kwa kane k'umwaka ushize nibwo baduhaye officiellement cyangwa se ku buryo bweruye kugenzura ikibuga cy'indege cya Goma ndetse n'imipaka ihuza u Rwanda na Congo ku ruhande rwa Rubavu yaba Grande Barrière ndetse na Petite Barrière ariko tukabikora twambaye impuzankano za FRDC yego avuga ati kuva mu kwa kane ubu ngubu turi twagize mu kwa gatanu deja no kuvuga ngo umwaka urarenze avuga ati aho hantu hose yaba imipaka yaba n'ikibuga cy'indege nitwe tuyifite kugira ngo turebane sinibuka terme yakoresheje ariyo yavuze ngo ijisho kurindi turebane n'abanyarwanda ijisho kurindi uburyo muvuma yose bakora tuba tuyireba neza ibi birete bihamya neza ni ubwo buhamya bw'uwo musirikari wahoze muri FDLR ndetse n'amakuru yatanzwe none atari kuri atari nk'ikinyamakuru kiri lokali ngo uvuge ngo byamucitse cyangwa se yapfuye kwivugira yabizi neza yuko abayobozi bose bo muri Afrika iyo bari imbere ya televiziyo mpuzamahanga France 24 TV5 Monde niyo yaranariho urumva akatangaza akavuga ati twebwe guverinoma y'igihugu cya Repubulika iharanira demokarasi ya Kongo nta gahunda ndetse nta nubwo biri mu nshingano zacu kurwanya si nshingano zacu nubwo kurwanya imyaka 30 rudusaba yuko tuyirwanya ntabwo ibyo bintu biri mu nshingano zacu iki kintu tuzakora iki kintu kiratanga isura ikomeza kwerekana yuko imiyoborere ya Repubulika iharanira demokarasi ya Kongo urabizi ngewe iyo tugeze ku kujora ibindi bihugu nkunda kugenda gakeye kuko mba nirinda ko hazamo n'amakuru afite source mu buryo bwa propagande yego ariko facts zimaze kuba nyinshi cyane ku buryo ntaho nahera mpakana ko Repubulika iharanira demokarasi ya Kongo iyobowe mu buryo bw'akajagari ni gute ushobora kuba mu itegeko nshinga ryawe harimo kufite inshingano z'igisirikari cya izambere ni ukurinda ubusugire bw'igihugu ni ukuvuga ngo territoire ukajya kwita souveraineté la souveraineté territoriale y'igihugu nizo nshingano z'igisirikari urumva hanyuma warangiza ukikuraho zimwe mu nshingano ukaziha imitwe yitwaje intwaro aho ngaho turihusa ahubwo ufite imitwe yitwaje intwaro isaga 130 kandi mu ntari imwe yego noneho iriya mitwe yose tuyita les forces négatives yego les forces négatives ni ukuvuga ngo ni abantu bagenzwa n'ibintu bitari byiza ni abantu icyo gisirikare cy'igihugu cyakabaye kirwanya yego kubera yuko mu magambo make ubundi unless waba uri kuvuga ngo c'est une babyita militia cyangwa milice c'est une milice urumva wikreyeye wowe ubwawe kandi nabwo nk'akumwe bakoze abazalendo wenda yego ariko na wazalendo narabikubwiraga ko ari ibintu bidashoboka abantu uri kuvuga ko abantu batangiye nabo ni abantu batangiye ari abantu badashobotse ahubwo nyuma baza kubona leta kubona yuko ibakeneye irabwira ati ntacyo nimuze abo bantu se niba aho kugira ngo leta yiyarinye n'abaturage bayo badashobotse babanje bakabagorora bakinjira igisirikari neza icyo gisirikare akaba ari cyo cyataka aho kugira ngo uvuge ngo ngiye ngo nabonye ngo abantu ngo baba patriote perezida muzima akavuga ngo abantu ni abapatriote ngo tubohereza sur le front muzima byo wenda simbizi
urumva oya ariko Trezo ikintu kimwe gikomeye yitwa president ariko ntago wabyitwa biranagoye kuzabyitwa Roger wa president ariko utari w'icyo ushobora kutamwitwa oya n'ubu ngubu se uwa cyakimina si wowe niba uyoboye ikimina ahubwo ikintu navugaze kuva mu mpera z'umwaka ushize abantu bakurikirana na politike hafi urwanda na Congo byari on a blink of a war ibi bisobanuye iki sinibuka igihe ariko president wa Repubulika y'u Rwanda ubwe yadressa inteko ishinga amategeko y'u Rwanda yigeze kuvuga arababwira ati twebwe nta butaka dufite bwo kurwaniraho ibyo ngibyo nibiturika tuzabisanga aho byaturutse ikindi aravuga ati kuri threat iyo ari yo yose igisa nkaho imena su Rwanda nta muntu uwo ari we wese nzasaba uruhushya uburenganzira ibi bisobanuye yuko ngira ngo byarabaye n'ubundi nagaruka mbere byarabibaye muri 1998 hari ingabo z'u Rwanda intambara ya kabiri ya Congo niko yitwa right yitwa intambara ya kabiri ya Congo n'ubundi ingabo z'u Rwanda zarwanaga nabo bantu n'ubundi bari mu FDLR basi yakoze genocide mu Rwanda muri 1994 bo basanze muri Congo niba kuri ubu ngubu abo bantu bari ku mipaka y'u Rwanda nk'uko wavuye yabivuga abo bantu akariho bagenzura flights zinjira igoma zisohoka nk'uko uwo muntu n'ubundi still yabivuze birashoboka cyane yuko abo bantu bashobora no gusuzugura directives za president le commandant Tshisekedi ko barabizi ko n'abantu bamaze imyaka 30 Tshisekedi atamaze ku butegetsi bamaze imyaka 30 bafite umugambi wo gutaha bafite umugambi wo kuza gufata Kigali uyu munsi bari ku mipaka deja abo ni abantu bashobora kubyuka rimwe batari in their right states of mind bakavuga ati turatashye bakabyuka barasa kuri iyo mipaka bariho oya bo baba babipanze n'ibintu bitegura nyine nibyo mvuga abo ni abantu bo bashobora kubipanga niyo Tshisekedi kandi urumva noneho bafite kuko deja ni umutwe witwaje intwaro bambaye impuzankano ariko bimenye yuko nubwo bambaye impuzankano ntabwo ari byo byonyine ba beneficiating bafite resource bafite igikoresho urumva barusha ingabo za Congo zose ubushobozi kuri ntuza kuri front line ni nayo oya muri ya Congo nyine ndavuga ku ruhande rw'u Rwanda gusa kuko bari ku mipaka ibiri bari ku mipaka ibiri gusa niyo bafite icyo nkubwira cyo wenda niba barusha imbaraga igisirikare cya Congo Repubulika iharanira demokarasi ya Congo iza kuba yishoboye mu bya gisirikare ntabwo yari kubikeneye utumirise ntabwo ari uko barusha imbaraga ahubwo icyo gisirikare cya leta cyabonye cyo ubwacyo cyonyine kidashoboye kiravuga ati naba nizi milise reka tuziyungeho njyewe impamvu mbikubwira nuko I can defend it bano bantu wabyivugiye neza igisirikare buri iki gihugu kiri renovera abasirikare bari muri FARDC na mbere ntabwo yitwaga FARDC FDLR ikijyayo ntabwo yitwaga ntabwo FARDC yitwaga FARDC FARDC yabaye FARDC nyuma yuko habayeho za revolte z'abantu n'ubundi bo muri za Kivu urumva bararemye ibisirikare bindi bakora alliance mbere yuko habaho ikitwa M23 habagaho urabizi undi mutwe witwaga RCD urumva n'indi mitwe kugira ngo bayisese bemeranya yuko bavanga iyo ni nayo yafashe yafashije Kabila l'optique Kabila ni ngira ngo RCD yo yaje nyuma niyo yabaye mu ntuza uyu general Laurent Nkunda urumva nyuma yaho rero niba harabayeho coalition yo kuvanga ingabo mu rwego rw'ubwumvikane nibwo FRDC yaje kwitwa FRDC kuko hari abandi bantu bagiye binjiramo buri unarebye nuza nka definition ya FRDC mu magambo arambuye yabikwereka ntago ari forces armées congolais forces armées de la FA harimo ntuza bireba ariko bireba aho ngaho forces armées de la république démocratique du congo ariko harimo akantu gashobora kukumvisha yuko hajemo hivanzemo n'indi ni alliance harimo alliance urumva nkwereka neza yuko icyo gihe
FDLR nayo sinibuka kazina yitwaga yabanje kwitwa mbere ikigera yo muri 94 yabanje kwitwa kandi kazina ndaje nkarebe neza urumva nyuma yaho FARDC ni forces armées de la République démocratique du Congo ariko bimenye yuko iryo zina ryaje nyuma ya coalition yuko bentegiyemo abandi bantu bari barimo aba les forces opposant ibyo ngibyo ibyo byo nibyo rwose yego noneho nyuma yaho ikintu cyaje kubaho ni iki izo ngabo zigenda zihindagurika urumva state yayo ntago wayifata nk'abantu bameze nka FDLR bagiye bakajya hano hamwe mu burasirazuba z'imyaka 30 bakahamara imyaka 30 bo operatingira hano hamwe bakagera ku rwego rw'ubushobozi kuje ku buryo igisirikare cya leta cyabwira ati muze muduhe imbaraga reba abantu babarasaho mu inshuro zirenze enye mu ma operasiyo agiye atandukanye harimo na operasiyo ya FARDC yafatanyijemo na RDF urumva still bakaba bagishikamye bavuga bati turarinda twebwe ikibuga cy'indege kandi barabarasheho gutyo icyo kibuga cy'indege nega ni FARDC yakibaye yarabwiye ati bakiresha ariko still nago bagiha abantu batifashije n'abantu bahari bafatika bafatise wajya gufa warabizi yo abantu bajya gufata ahantu ikibuga cy'indege na radio na televiziyo nasionali nibyo bafata mbere kuruma yina gwaje gufata abantu ngo bayikibuga cy'indege usikara abantu baraho balenge gusa yego ubugomba kubiziyo bira contradwiza rero za mvugo zose za Republika Iharanira Demokarasi ya Kongo bavugaga ngo c'est une force quasi inexistante ibintu biteye ubwoba sinzi sinzi abantu bose ari kubitekereza nkanjye ariko ino declaration ya Dr. Rutundula irakomeye kabisa kuko badashobora no kurwanya FDLR kubera yuko sinchingano zabo iki nicyo kintu gikomeye no mu mishyikirano yose n'ibiganiro byose bihuza u Rwanda na Congo u Rwanda rwa rusaba ngo FDLR ubundi uyu mugabo yakoze ibyo bita noneho bavuze ati uyu mugabo yakoze ibyo bita ouvrir la boîte du Pandore bivuga ngo nukuvuga na kari murori nuko byose abishyize hasi arambitse hasi avuze ati rega iminsi ntacyo bimaze nta kintu bimaze icyo tubabwiye cyo nuko twebwe dushyigikiye suzo atandu niba umuntu ariko yoperate ingira ku butaka bwawe ukaba waramuhaye n'inshingano nukuvuga ngo si no gushyigikira ahubwo ona integre niyo coincidence igihe ibintu bimwe bimenyekanye n'undi ukumva aravuga ati twebwe si inshingano zacu ntituzigera tuyirwanya uhita ubyumva yuko nyine none se si byo navuga ngo u Rwanda rwo nk'igihugu kiri menace gishaka kuvuga kiti twebwe rero turagenda tuza aho abantu bari igihugu cyaduhakaniye ko kidafite inshingano twebwe rero naho turazifite izo nshingano zo kuyirwanya none se ugira ngo ibyo bintu ugira ngo birakomeye cyane Trésor sifi gusa yuko abo bantu deja n'abantu bamaze imyaka 30 bashaka kuza gufata Kigali sifi yuko barenga wa murongo Kigali nuko Maître Alain Mukurarinda yavuze umwe ngo tukura sifi gusa yuko baburenga birashoboka cyane ku murongo ijya abo bantu bamaze imyaka 30 Rwanda ahubwo rushyiramo n'imyaka kuko baruri hafi bawurenze Rwanda rwo rushyiramo ni Rwanda ziraho ngaho direct rushyiramo n'imiyaga ariko si ukuvuga ngo rushyiramo imiyaga kuko abantu bagerageje kwinjira ku butaka bw'u Rwanda bitwaje imigambi yo guhemukira igihugu bose bagiye bafatwa ababiheruka bigatinda ni abacengezi gusa abacengezi rega kiriya gihe nyine nibyo mvuga igihugu cyari kikiyubaka muri processus yo gustabiliza toute la territoire ntago rege territoire y'igihugu ni nini nibyo mvuga kugira ngo abantu bumve ukuntu igihugu gikomeye ababigerageje bigatinda ni abacengezi borega na nubwo bumvaga ko bumvaga bakirwana intambara yo nabo yo kubohora igihugu urumva bakavuga ati nubwo bahatukuye ku Rwanda baje kurufata urumva bumvaga barwisubiza numvise n'ukuntu the retired general ibingira bivuga ati bari afite imbaraga noise he was one of them ndavuga oya avuga oya naringize ngo ni rwarakabiri oya ndavuga ibingira ariko arabizi the retired general avuga ati bari afite imbaraga nyinshi arabizi ko muzabaze ibyababayeho arabizi ko ubu niyo mpamvu rero nakubwiraga ngo abantu bari bafite level yo gutera ari nk'abatanu
bagatera nka territoire iruta umurenge w'iki gihe irimo ingabo urumva bakabahiga bakazabafata nko mu minsi nk'itatu cyagiye nta n'umusirikare cyagiye sinzi umuntu ahoze mbyumva ijo icyo gihe ariko byari bigoye kuberako bazaga bambaye civile bakivanga n'abaturage kandi bikagora inkotanyi kuvuga ngo umuturage n'umusirikare umuntu yajyaga no mu kibari agataha n'imbunda ye n'iki ati kuko igihe nubwo waba ugiye mu kibari waba uri alerte kurya hano hose ugera bigakubita uhita ugenda ugasanga unit yari ukabereka ikibaro ukabwira ati ngende umusirikare ndanayifite niyo mpamvu iki kibari cyanjye imbunda yanjye nayitahe umusirikare yatanaga imbunda n'amagazini nkenye zuzuye ku buryo nyine ahantu hose biturikira direkita ahita yihangaje ariko ni ubu ngubu ubu tumeze neza abacengezi bo umuntu yagiye abyibonera umuntu amaze no guca akenge neza akareba uburyo abantu bagira bari abantu iyo baza kugaruka bakivanga bakaza ku neza nyine bakaba integrated bari kuba ari atu noneho tekereza abataraje bagifite izo skills bazigishije n'abandi kuko bo ntago ari kuzibigisha ngo bagiye wenda ngo mu bigo by'intuza bo bazigisha abantu bari no kuri field mu ishyamba bari kubyapurika niho baba rega niho baba ishyamba n'intuza ntago rero FARDC ishobora kuvuga ngo yahagarara imbere ya ntuza bagiye kurwanya FDLR vis-à-vis ntabwo wavuga ngo ntibayitsinda bayitsinda ariko byayivuna byavuna FARDC byabavuna cyane ntambara nyine byabamerera nabi ni nayo mpamvu bavuga bati aka gace murakamenyereye mutujye imbere mutuyobore ibintu bijya kuvugwa kuriya ari uko hari impamvu ibyihishe inyuma ntabwo Rutundura yavuga aya magambo abizi neza yuko nibakomeza kotswaho igitutu ngo barwanya FDLR kandi bazi ko FDLR hari akazi batashobora iri kubakorera ishobora no kubamerera nabirega neza ugira ngo umuntu witwaje umutwe witwaje intwaro waha inshingano ziremereye uko nguko ibyo ari cyo cyose ushobora no kwirevura tukavuga ati turazibambuye bakanga none erega ntamuwe bariya nabo ni umutwe wigenga cyane bari mu kirakabo ni nk'abamerisoneri ni abamerisoneri bambaye impuzankano ya FARDC none ze yavuga ngo turabafashe ngo njye bino bintu ndimo kubona nk'uburyo nk'ukuntu DRC irimo irashaka guhimana n'u Rwanda oya ariko nabone se guhimana kuko niba ari ukuvuga ngo kuko bahora bavuguruza n'ibyo baba bavuze ba mugani buri munsi niba bavuze wenda ngo turashaka mu buryo byakorwa mu mutekano bakavuga ati wenda tumuzadufasha kurwana FDLR kuyirwanya noneho kugira bayirwanye barimo barayegereza abo barimo kurwanya urumva ni uburyo bwiza bwo kuba bwategwa ahindi ahubwo tukiri na hariya kuri Goma urumva ko impamvu Perezida Paul Kagame yigeze no kuvuga ati SADC yakabaye igenda gakeya ikareba ibintu iri kwivangamo cyagiye avuga ko Ramaphosa ari mukuru niwe yakabaye bibona ko ibintu harimo ari amafuti urumva kuko ikintu kigaragara ejo bundi nabuze ndeba hari indege z'Abarusiya ngo zimaze iminsi zitunda intwaro zizivana South Africa zizizana Goma urumva zakoze amatu niba atari indege eshatu ubwo ni amaturu nk'atatu yakozwe urumva ariko ashobora kuba yaraniyongeyeho kuva igihe ubwo uwandikaga iyo article yatangiye kunota isinga ntabwo byatangiye cyangwa ngo birangire ahari byose izo detaye ntabwo ziri muri iyo article ikizwi cyo ni uko hari kubaho renforcement en termes techniques ntuza equipement na materiel urumva ibyo bintu rero birakwereka yuko bashobora kuba bari kujya gupanga offensive yindi kuri territoire iriho M23 ariko ikintu gihari ni uko byanga bikunda ubwo SADC kongera kwitandukanya na FDLR bizayigora icyo kibuga cy'indege iri kugushaho izo ntwaro kirinzwe na FDLR yego urumva FDLR izaguma ifite icyasha cy'uko ari force genocidaire ntabwo ari icyasha ni identite yabo nibyo ariko ni icyasha ni identite ni icyasha kuri twebwe tubyumva ariko kuri bo ariko nyine none se nanjye mvuge ngo ni identite cyangwa ni ishema ryabo ryita ishema none se ryita ishema niko bimeze kandi buriya iyo kuri liste internationale mu kanama ka Loni gashinzwe umutekano ku isi bagushyize kuri liste yuko uri in force
terroriste mutwe witerabwoba shabi byagorana ko bagukuraho gute se byaba byagenze bi nuko ahubwo wowe uvaho nokuvuga uva kuri iyo liste utakiriho nyine nokuvuga ngo leta ya Kongo irimo irarwanya umutwe witwaje intwaro yifatanije n'umutwe witerabwoba urumva rero kuko kwitwaza intwaro ni ikintu kimwe ni ikintu kimwe ubu ni mu mategeko international ntago byemewe abantu bose bitwaje intwaro buriya bafite amategeko biyemeje kwica urumva iyo badatsinze intambara iyo badatsinze intambara bose bahamwa n'icyaha cy'intambara bose birabahamwa urumva uriyo wiyemeje gufata intwaro make sure ko iyo ntambara uyitsinda kuko iyo umaze kugera muri guverinoma ujustifiye impamvu wari uyitsinda ariko bazasubira inyuma n'ubundi bagasanga mu buryo iyo ntambara bayirwanyemo hari ibya by'intambara bibahamwa n'ubundi bikorwa n'abana birakorwa byo ariko biba bitangiye kujya kuri atitre individuel bakavuga ngo nos elements rimwe na rimwe nicyo gisirikare kikagira uruhare mu guhana nagira ngo na RPA hano harabo yagiye ihana bamaze kugufata igihugu harabo yagiye ihana bagiye bakora amakosa cyane urumva rero ibyo bintu ni ibintu bigaragaza neza yuko case ya hariya iri guhinduka de plus en plus compliqué ariko de toute les façons u Rwanda rwo ruguma ruvuga ruti turyamye amajanja turacyaryamye uko byamera kose niyo tutaba tuvuga ariko ibyo turimo no kurinda ubusugire bw'igihugu cy'u Rwanda hano turatinze cyane Sam reka ibingi bitubisubikira hano tubihange n'amaso turebe ko bizagenda muhunga ari Kigali makuru nange nabonye kari wagiye niyo munzi twakiri ubizi se ko mu minsi yashize hari lawsuit aho bamudeportinga niba ari South Africa cyangwa za mu Rwanda nabonye ageze Kigali wenda namwe kandi hari ibihuha byari byarabanje kuvuga yuko yaba ari mageragere yego mbere yuko ahagere ariko ageze aha kakanya ngira ngo yaje uyu munsi se muhungu tube tumuretse tubanze twirebere mwimukira wa Kigali bageze mu Rwanda abantu benshi bakomeje kubyibazaho bagatse kubera iki yaje ari wenyine twe twiteze ko hazaza benshi indege irimo abimukira gusa umuvugizi mukuru wungirije wa guverinoma y'u Rwanda Alain Mukurarinda yagize icyo abivugaho sinzi niba video wabo wayibahaye yego reka aho kugira ngo tuvuge byinshi by'amagambo tumureka byivugire Mukurarindane tubanze twumve impamvu bimeze bityo ni iyihe hanyuma turi kureba ibindi twongeraho kuko hari byinshi abantu bagomba kuba bibaza nibyo yahageze ariko ntawe twavuga ko yabaga mu Bwongereza mu buryo bunyuranyije n'amategeko bitandukanye n'ibizakorwa hagendewe ku masezerano yasinywe hagati y'ibihugu byombi uriya we ni umuntu uhageze mu buryo bwemewe n'amategeko ahubwo wenda viza yari afite cyangwa se uburenganzira yari afite bwo kuba mu Bwongereza burashira arahindura asaba ubuhungiro nabyo birigwa noneho bigera ku ndunduro ubwo buhungiro atabubonye ibyo ngibyo rero ubundi uko byakakwiye kugenda nuko iyo wanyuze muri iyo nzira yose yo gusaba ibyangombwa yaba ari ibyangombwa by'akazi yaba ari ibyangombwa by'ubuhungiro bikanga inzira zose wazirangije imanza zose wazirangije ubundi gisigaye ni iki nuko igihugu cy'ubwongereza cyaba kigomba kugusubiza mu gihugu cyawe ariko ntibakujyana ku ngufu icyo ni kimwe hanyuma no mu gihugu cyawe bagomba kukwakira kuko rimwe na rimwe hari igihe ibihugu by'Uburayi bisaba ibihugu byo muri Afurika cyangwa muri Aziya biti hari abantu banyu bari hano turashaka kubagarura ibihugu bikicikira abantu bagahera mu giherahero uriya we rero bigeze kuri iyo nzira we bamubwiye gusura mu gihugu cye ahitamo kuza mu Rwanda urumva yaje mu Rwanda ku bushake ntabwo ari kimwe n'abandi bazahagera mu buryo bunyuranyije n'amategeko noneho nk'uko amasezerano abiteganya bakabazana mu Rwanda kugira ngo bamenye niba bazaba impunzi abimukira cyangwa se bashaka gutura biratandukanye we yaje ku bushake abandi bazahagera mu buryo bunyuranyije n'amategeko bagahera mu giherahero uriya we rero bigeze kuri iyo nzira we bamubwiye gusura mu gihugu cye ahitamo kuza mu Rwanda urumva yaje mu Rwanda
kubushake ntago ari kimwe n'abandi bazahagera muri unyuranyije n'amategeko noneho nkuko amasezerano biteganya bakabazana mu Rwanda kugira ngo bamenye niba bazaba impunzi abimukira cyangwa se bashaka gutura biratandukanye we yaje kubushake niwe uhitemo kuza byumvikana impamvu yaje wenyine atari muri rya tsinda ry'abantu bashobora kuzaza ntago nzi ukuntu indege izaba abazaba bari mu ndege urumva cyane ko numvise mu Bwongereza bari kuvuga ko ngo abagombaga kuzanwa ngo barihishe ngo barabashatse barababura kuva batagiye kubona nyine leta igitangira kuvuga ngo birikwemerwa ngo bagombaga kuzanwa bose kubaburira ntawe twavuga ko yabaga mu Bwongereza urumva buya narabonye ni ikinyamakuru cyitwa ngo kira cyari cyabivuze baritsimbye bose baritsimbye ntago bacha ko harimo n'abasubiye mu bihugu byakavuga shwe ariko this is one step kandi irerekana yuko hari icyizere cyuko nibi n'abandi abo bitsimbye bazagera bakemera yuko kuko uyu nguyu aje mbugose ntazi motive yiwe mukura ninda yasobanuye neza yuko we impamvu atandukanye n'abandi kesi yiwe yabanje gukora amadosiye ye yose asaba ubuhungiro we niwe wabyisabye asaba ubuhungiro hanyuma mugiye ariko atarabuhabwa abanyina hari nawe muri cya cyiciro cy'abantu bari mu Bwongereza mu buryo butemewe n'amategeko nyuma yo gusaba ubuhungiro yarabwimwe urumva amaze kubwimwa erega iyo ubwemerewe n'ubundi gahunda iriho yabwimwe mu Bwongereza yego yego yabwimwe mu Bwongereza nyuma yo kubwimwa rero arakora n'izindi ntuza zo kujurira n'ibiki byose biranga arangije aravuga ati ubwo rero kuva mu Bwongereza byanze munyohereze hahandi muzajya mwohereza abantu nta kibazo ngembe ngiye kumenyera yego nzanamenyereza abantu urumva niwe yaje nka pionier cyangwa se pionier w'abantu bazajya bava mu Bwongereza kandi ashobora kugera hano dosiye ze bakazi processinga neza akaba yajya mu bindi bihugu za Canada za Norway n'ahandi hagiye hatandukanye andese yabahisemo ko yashobora no gutura mu Rwanda nabyo biremewe byose biremewe mu gihe byakorerwa evaluation bakabona afite ibyamwemerera kuba yatura ikindi nuko impamvu yo kuza ye iyo irumvikanye iyindi nuko u Rwanda narwo rushobora kumwungukiraho ko agiye kuba noneho umuntu umwe mubarebwa n'icyo kibazo warangije kwigerera kuri tere akavuga ati look akabwira abandi reba ukomeze ihari koko reba ukomeze si mwavuga ko ngo nta muntu uvuga ngo ibyo atekereza hano i Kigali akavuga ati n'ikimenyimenyi dore ndi kwidegembya mu mihanda ya Kigali umugani wa Arisu ndi ku mihanda ya Kigali uyu nawe ni umwongereza wa mbere mu mihanda ya Kigali anabereke n'utu video ahantu atuye ku standard y'ubuzima ariho ahubwo byabihumbi se nawe yabizanye kandi babimuha bisanga hano reka ngo tumushake abisanga hano azabahita bamukubitara Jean de Poche urameze neza ubwo nimubona ahubwo ahantu hahiye mumenye ko ari hari reka ino nkuru rero abantu bibazaga ibyo bibazo ndumva ko bikemutse ahubwo reka twigire mu karere ka Rulindo aho abagitifu bane babiri b'umurenge n'abandi babiri b'akagari bahagaritswe mu kazi mu karere ka Rulindo bimeze bite Rulindo hano nabonye ntuza ngira ngo baturebera ntuza ibaruwa yandikiwe babanje kubandikira amabaruwa abahagarika mu kazi amezi atatu yabona amabaruwa ari date le 24 z'ukwa kane yabandikiwe n'ubundi abahagarika mu mirimo yabo mu gihe cy'amezi atatu ubwo sindi n'ibyo nzi nayo bayita mise en pietre zo bizi igifaransa cyinshi ahari sinzi nayo niba ari mise iby'agateganyo ibi by'agateganyo ntago bitandukanye na mise en pied mise en pied ni ukugwa iminsi ni ukwezi utazahemberwa ariko ugakora ariko utazahembwa oya mise en pied ntabwo uba uri mu kazi
ntabwo uri mu kazi ariko nanone ntunahembwa urumva ariko mbiza pie biragoye kuyijustifya muri ntuza muri contrat zino ziri ntuza za leta ko nubundi muri payroll yawe akenshi busanga nyine ari ibintu uzabihemberwa ariko nyine iyo mise pie ntabwo ukunda kubaho niyo mpamvu ibi rero bakoze ni ibintu bibanzirizwa kwirukana nubundi bingibi guhagarikwa gutya by'agateganyo ni nayo mpamvu harimo hariya amategeko yashingiweho n'ingingo zayo bigaragaza neza yuko atari ikosa rya ryo ryose ryatuma bagukorera ibi bintu ni amakosa aremereye ku rwego rw'uko nubundi baba bafite de fortes raisons de penser que bizagera ku rwego rwo kukwirukana nubundi ariko rurindo ibi bintu bimaze iminsi bitutumbamo kuva ngire ngo hari nko mu ntangiriro z'uyu mwaka hari nibuka neza trezo muri rurindo abantu bamwe bahagaritswe bagitifu birukanwe abayobozi b'amashuri bafunzwe kubera kunyereza ibintu bigenewe abanyeshuri rurindo sinzi umuzi muri mane yari umwe bita turawanzi mu kigande ni na wandi bakubise ari siri wasajya mu mudugudu wabo banobye trezo nakweje kunoba baramunobye kabisa naho ni rurindo naho ni rurindo arese nk'ubuko rurindo tuzayifata he rurindo urumva bo bagomba kwa piyaringa imbere y'akanama kadisi bagitifu bane harimo babiri b'imirenge na babiri b'utugari ubwo utwo tugari byanga bikunda turabarizwa mu mirenge n'ubundi aba bagitifu bari bayoboye byange bikundi iyo bakubwiye ngo nkwandikiye nkumenyesha ko uhagaritswe mu murimo by'agateganyo guhera ku ya 24 ni ukuvuga ngo bamaze bahagaritswe mu cyumweru gishize ni abagitifu bitwa Nzeyimana Jean Vedaste wa umurenge wa Kinzuzi Ndagijimana Frodwari w'umurenge wa Mbogo ndetse n'abagitifu babiri b'utugari barimo ngo Biringira Amahoro Efasto w'akagari ka Taba mu murenge wa Rusiga urumva ko atari mu murenge n'umwe ndetse na Nsengiyumva Samuel uyobora akagari ka Muvumo muri Shyorongi akagari kitwa Muvumo ubundi ukakayobora ukumva bizakugwa neza mana uri mu Muvumo mana barihindura rwose abantu bagiye guhindura amazina y'ahantu hagiye hatandukanye nk'aha ngaha rwose biri justifiable akagari kitwa Muvumo keretse niba kitwa Muvumo kandi na iryo jambo ni kuri iryo jambo ni kuri shaka mu kinyarwanda ntabwo riba keretse ari buvumo ho wenda twavuga tuti ni ubuvumo urumva ariko Muvumo akagari ka Muvumo rwose ubwo se baguhamagaye kuri telefone ngo harya muyobozi ubahe mba muri mu Muvumo muri Muvumo aba bantu ngo amakuru ahari nuko bose uko ari bane dosiye zabo zamaze no kugezwa mu rukiko rwa Gicumbi ndetse ngo banagiye bahamagazwa bakitaba bakabazwa kuri iyo dosiye ubwo kuri ngo aba bahagaritswe nubwo ari by'agateganyo bashobora ku gusezererwa burundu cyangwa bakandikishwa amabura asezera nk'uko amwe mu makuru agera kuri bwiza akadomo com dukesha inkuru avuga ko umwe muri abo bane yahamijwe inshuro zirenga eshatu yahamagajwe inshuro zirenga eshatu yaterwa gusezera ariko akababera ibamba avuga ati ngewe muzansezera ariko sinzigera nsezera ashaka ibyo muzansezera ariko se ako kantu ubundi ko kubwira umuntu ngo sezera arabwira ngo egura egura Begura ati neguye ku mpamvu zanjye bwite urumva wa undi wari uri ko kubacanga ari kuvuga ati ngewe noneho ati mwanya ndikiye ngewe nabandikiye ndi kubabwira ko ngiye guhagarara ku kazi byagateganyo none mwebwe muri kumfatira imyanzuro yo kumpagarika bya burundu narije nabwiye ko ari by'agateganyo ni by'agateganyo nabwiye ko ari by'agateganyo muri kumpagarika burundu gute uzi ko ako kavuyo katumye ubu ngubu ari kuregera indiki z'imishahara yose yagombaga hagati igihe cyose mutari mwakumvise yuko nahagaze by'agateganyo mugomba kubimpembera hari hafi umwaka wose bagomba kumuhembera ko yari ari mu gateganyo bitari byakabaye bya burundu gisoreza hano rero amakuru twari tubafitiye nayo ngayo kandi mbashimira cyane namwe mwabanye natwe mu kiganiro ijisho ry'ubusesenguzi nahagaruka ku munsi w'ejo